Indabyo za cloves, uretse kuba zikoreshwa nk'ikirungo gituma amafunguro ahumura neza, cyane cyane mu bice byo muri Aziya y'Iburasirazuba, izo ndabo zifite akamaro gakomeye ku buzima bw'abantu bazikoresha, kuko zifitemo ubushobozi bwo kugabanya isukari mu maraso, kongera ubudahangarwa bw'umubiri w'umuntu n'ibindi byinshi, nk'uko bisobanurwa n'urubuga www.naturalfoodseries.com. Indabo za cloves zumishije zigenda ziyongera mu Rwanda, cyane cyane mu maduka acuruza ibiribwa n'imiti by'umwimerere, zikaba zituruka mu biti bya cloves bifite inkomoko muri Aziya, ariko ibyo biti bikaba binaboneka ku bwinshi muri Tanzania, muri Kenya ndetse no muri Comoros. Izo ndabo za cloves mu Rwanda zigurishwa zarumishijwe cyangwa se ziseye ari ifu, ku buryo hari abazikoresha nk'ibirungo byo mu cyayi, abandi bakaziteka mu byo kurya, mu gihe abandi bazivanga mu mitobe y'imbuto n'ibindi. Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe imimaro 15 y'izi ndabo za cloves ku buzima bwa muntu. Umumaro wa mbere ni uko izi ndabo za cloves zifasha kongerera ubudahangarwa bw'umubiri. Mu byiza bya cloves ku buzima bw'umuntu harimo kuba yongera ubudahangarwa bw'umubiri w'umuntu. Siyansi yagaragaje ko icyo kirungo gifite imbaraga zo kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Icyo kirungo cyongera uturemangingo tw'amaraso tw'umweru cyangwa se white blood cells, bigafasha umubiri kurushaho kugira ubwirinzi buwurinda gufatwa n'indwara zituruka kuri za bagiteri. Umumaro wa kabiri w'izi ndabo za cloves ni uko zifasha koroshya igogora. Gukoresha cloves mu mafunguro, uretse gutuma ahumura neza, ngo binafasha mu gutuma igogora rigenda neza, kuko cloves zituma haba kwiyongera kw'imvubura cyangwa se enzymes zifasha mu igogora, bigatuma igogora ryihuta. Ifu ya cloves ivanze n'ubuki ngo ni umuti w'umwimerere mu kurinda ibibazo byatuma igifu kidakora igogora uko bikwiye, bikaba byanateza umuntu kumva asa n'ufite isesemi. Umumaro wa gatatu w'izi ndabo za cloves ni uko zirwanya za bagiteri. Ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ko cloves zifitemo ubushobozi bwo kurwanya za bagiteri ku buryo bw'umwihariko. Cloves ngo zirwanya bagiteri zitera indwara nka kolera ndetse n'izindi. Umumaro wa kane, cloves zigiramo ubushobozi bwo kurinda kanseri y'ibihaha. Ubushakashatsi butandukanye bwagaragaje ko cloves zigiramo ubushobozi bwo gukumira kanseri mu gihe umuntu akunze kuzinywa mu mazi. Umumaro wa gatanu, cloves zirinda indwara y'umwijima. Umwijima ni urugingo rw'ingenzi cyane mu buzima bw'umuntu. Cloves zigira uruhare mu kurinda ubuzima bw'umwijima no gutuma ukora neza akazi kawo ushinzwe mu mubiri. Umumaro wa gatandatu wa cloves, cloves zifasha mu kuringaniza isukari mu maraso. Cloves zikoreshwa nk'imiti gakondo yo kurwanya indwara ya diyabete mu barwayi bafite ikibazo cya insuline idahagije cyangwa se batayifite rwose. Cloves zigaragaza kwigana ibyo insuline ikora mu mubiri, bivuze ko cloves zigira ubushobozi bwo kuringaniza ingano y'isukari mu maraso. Umumaro wa karindwi wa cloves ni uko zirinda kubyimbirwa. Kimwe mu bigize cloves cyitwa eugenol kigira ubushobozi bwo kurinda umuntu kubyimbirwa. Umumaro wa munani wa cloves ni uko zigira uruhare mu kongera ubuzima bwiza bwo mu kanwa. Cloves zigira akamaro mu kurinda indwara zifata ishinya nka gingivitis. Zinakoreshwa mu kugabanya ububabare buterwa n'uburwayi bw'amenyo. Umumaro wa cyenda wa cloves ku buzima bwa muntu ni uko zivura indwara z'ubuhumekero. Gukoresha cloves nk'ikirungo cyo mu cyayi bifasha mu kuvura inkorora n'ibicurane no koroshya indwara zifata mu myanya y'ubuhumekero. Umumaro wa 10 wa cloves ni uko zifasha mu kuvura umutwe. Kuba cloves zigiramo eugenol bituma ari kimwe mu bimera byakoreshwa nk'umuti wo kugabanya ububabare. Kunywa cloves mu cyayi byafasha umuntu kudakomeza kubabara umutwe, kandi ngo nta zindi ngaruka byamugiraho. Umumaro wa 11 wa cloves ni uko zifasha abantu bakunze kugira umujagararo cyangwa stress. Cloves zigiramo ubushobozi bwo gutuma imitsi itarega cyane. Niyo mpamvu ari nziza kuzikoresha igihe umuntu afite stress nyinshi cyane, kuko zifasha mu kuyigabanya. Umumaro wa 12 wa cloves ku buzima bwa muntu ni uko zifasha mu kuvura ibisebe. Ubushakashatsi bwagaragaje ko cloves zigiramo ubushobozi bwo kuvura ibisebe ndetse n'ububyimbe bushobora guterwa no kuba umuntu yakomeretse. Umumaro wa 13 wa cloves ni uko zifasha mu gutuma amagufwa y'umuntu agira ubuzima bwiza. Cloves zigiramo ibintu byitwa isoflavones ndetse na isoflavonoids bituma zigira akamaro gakomeye ku buzima bw'amagufwa. no kuyarinda kwangirika agakomera. Umumaro wa 14 wa cloves ni uko zigira uruhare mu gutuma uruhu rugira ubuzima bwiza. Kubera za antioxidants ziboneka muri cloves, zituma ziba nziza mu kwita ku buzima bw'uruhu rw'umuntu no gutuma ruhora rutoshye, bikarinda kuzana iminkanyari imburagihe, hahandi usanga umuntu yarazanye iminkanyari akiri mutoya. Iyo ukoresha cloves, ntabwo wapfa kuyizana ukiri muto. Umumaro wa 15 wa cloves ni uko zifasha mu kurinda udusebe tujya ku gifu. Ubushakashatsi bwagaragaje ko cloves zifasha mu kugabanya ububabare bw'igifu buterwa no kuba kiriho udusebe, ndetse iyo uzikoresha cyane utu dusebe turakira. Ngiyi imimaro 15 ya cloves twagarutse muri kino kiganiro. Ntugende udakoze subscribe niba utarayikora, ukande like, usige comment, ukore na share nyinshi cyane, tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro. Njye nitwa Charles Gahigana. Hasta la vista.